Uhereye ku nyoni ziguruka hejuru mu kirere, ku nyamaswa zifite imbaraga zidasanzwe ndetse no ku bikururuka ku butaka. Isi yuzuyemo inyamaswa zifite ubushobozi budasanzwe bwo kwirwanaho no guhiga. Urabyumva? Hari izifite inzara zityaye, izifite amenyo ateye ubwoba, izifite imbaraga zo gutsinda umuhigo uzirusha ubunini, ndetse n'izishobora gutera ubwoba nubwo zaba ari nto cyane. Ariko se, ni izihe nyamaswa zishobora gushyirwa ku isonga mu zikomeye kandi ziteye ubwoba kurusha izindi? Nitwa Ngendemana Daniel. Icara kuribona kure wige. Urabyumva? Ku mwanya wa mbere mu nyamaswa ziteye ubwoba turasanga inzovu. Inzovu ni imwe mu nyamaswa nini kandi zikomeye cyane ku isi. Ibyo warubizi se? Umubiri wayo munini ushobora kugera ku ibihumbi byinshi bitewe n'ubwoko bw'inzovu. Ikintu gitangaje ku nzovu ni uko umubiri wayo ufite imitsi irenga 100,000, cyane cyane mu mazuru yayo maremare ariyo yitwa umunwa w'inzovu. Uwo munwa uyifasha gufata ibiryo, kunywa amazi, guhumeka, kwiyuhagira no kuvugana n'izindi nzovu. Nubwo ari nini kandi ifite imbaraga nyinshi, inzovu akenshi ni inyamaswa ituje kandi ibana mu matsinda, cyane cyane ayoborwa n'inzovu y'ingore ikuze. Ibyo warubizi se? Inzovu izwi kugira ubwenge buhambaye, kwibuka ahantu n'inzira iba yaranyuzemo kera, ndetse izi no kugaragaza amarangamutima no kwita ku zindi nzovu. Inzovu zirya cyane ibyatsi, amababi, amashami, imbuto n'ibishishwa by'ibiti, ku buryo inzovu imwe ishobora kurya ibiribwa byinshi cyane ku munsi. Ziboneka cyane muri Afurika no muri Aziya, aho usanga amoko atandukanye atuye mu mashyamba, mu bibaya ndetse n'ahandi hagiye hatandukanye. Nubwo zisa n'izituje, iyo inzovu yumvise ko umuryango wayo uri mu kaga, ishobora kuba inyamaswa iteye ubwoba ikakurimbura kubera imbaraga n'ubunini bwayo. Warubizi se? Reka tujye ku mwanya wa kabiri mu nyamaswa ziteye ubwoba. Turasanga damu beetle. Ni agakoko gato gasa n'inyenzi, ariko ntugasuzugure kuko ari gato, kubera ko kagira ubukana n'amahane. Warubizi se? Aka gakoko kazwiho kuba gafite uburyo budasanzwe bwo kwirwanaho no gutera ubwoba abashaka kukabangamira. Iyo kabonye ko kari mu kaga, gashobora kwifashisha uburyo bwihariye bwo kwirwanaho, bigatuma kaba kamwe mu dukoko dutangaje kandi dutinyitse ku isi. Ku mwanya wa gatatu mu nyamaswa ziteye ubwoba turasanga yitwa anaconda. Anaconda ni imwe mu nzoka nini kandi zifite imbaraga nyinshi ku isi. Izi nzoka ziboneka cyane muri Amerika y'Amajyepfo, cyane cyane ahantu hari amazi menshi nk'ibishanga, inzuzi n'ibiyaga byo mu mashyamba ya Amazone. Mu bwoko bwa anaconda, green anaconda cyangwa y'icyatsi niyo izwiho kuba nini cyane. Umubiri wayo mugari kandi ukomeye uyifasha koga neza ndetse no guhiga inyamaswa zitandukanye. Akenshi ihiga yihishe mu mazi, igategereza ko umuhigo wegera. Ubundi iyo ugezemo irakurya ngo va yurore. Iyo imaze gufata umuhigo, anaconda iwuzengurutsa umubiri wayo ukomeye, ikawufunga cyane kugeza igihe umuhigo uturikiye amagufa. Nyuma yaho iwumira wose, kuko kimwe n'izindi nzoka idashobora guhekenya ibyirya. Nubwo anaconda iteye ubwoba kandi ifite imbaraga zidasanzwe. Mu yandi magambo, anaconda ikwica nabi cyane, kubera yuko ibanza kukwikaragiraho, ikabanza ikaguturaguritsa amagufa yose, ubundi ikakumira bunguri. Nibyo bimenye. Ku mwanya wa kane mu nyamaswa ziteye ubwoba turasanga iyitwa igo cyangwa ikizu mu kinyarwanda. Igo cyangwa ikizu ni imwe mu nyoni zizwi cyane ku isi kubera ubunini, imbaraga n'ubushobozi budasanzwe bwo kuguruka. Ibyo irabifite. Ifite amababa manini, inzara zikomeye cyane ndetse n'umunwa utyaye, ibintu biyifasha guhiga no gufata umuhigo. Ikizu gifite amaso akomeye cyane ashobora kugifasha kubona umuhigo uri kure cyane n'igihe kiri mu kirere cya kure. Iyo kimaze kubona umuhigo, gishobora kumanuka ku muvuduko ukomeye ndetse udasanzwe, kigakoresha inzara zacyo zikomeye kugira ngo kiwufate. Iyi nyoni iboneka mu bice bitandukanye by'isi kandi hari amoko menshi y'ibisiga byitwa eagles. Amwe aba mu misozi, andi mu mashyamba ndetse n'andi hagiye hatandukanye. Indyo yayo igizwe n'inyamaswa ndetse n'amafi. Ikizu kandi kizwiho kuba inyoni itinya gake iyo kirimo kirahiga kandi kirimo kirarwanira inyama. Kuvuga ko kitagira ubwoba na gato, urwo ni urucabana. Muri rusange, ikizu ni inyoni itangaje cyane, ifite imbaraga, amaso akomeye, inzara zityaye n'ubuhanga bwo kuguruka, bigatuma kiba kimwe mu nyamaswa zikomeye kandi zitangaje. Warubizi se? Reka tujye ku mwanya wa gatanu ari wo wa nyuma. Ku mwanya wa gatanu mu nyamaswa ziteye ubwoba turasanga idubu. Idubu ni kimwe mu binyamaswa binini kandi bikomeye biboneka muri Amerika ya ruguru. Kiganje cyane cyane mu bice bya Canada no mu burengerazuba bwa Leta Zunze Ubumwe za Amerika, aho bisanga mu mashyamba, mu misozi no mu bice bifite ibimera byinshi. Ikidubu kirangwa n'umubiri munini kandi ufite imbaraga nyinshi. Kikagira amaguru akomeye ndetse n'inzara ndende zishobora kugera kuri santimetero nyinshi. Gifite kandi akabumbatiro k'imitsi ku mugongo kari hagati y'ibitugu
gusimbuka kigaragaza cyane iyo kigenda. Idubu rishobora kurya ibintu bitandukanye cyane, rikaba rirya imbuto, ibimera, udukoko, amafi ndetse n'inyama z'inyamaswa. Mbere y'uko igihe cy'ubukonje kigera, rishobora kurya byinshi kugira ngo ribike ibinure bizarifasha mu gihe imara mu mwobo. Nubwo ari inyamaswa nini kandi ikomeye, idubu ntabwo ihora ishaka amahane. Ariko iyo ritunguwe, cyane cyane iyo riri kumwe n'ibyana byayo cyangwa ryumva ko riri mu kaga, rishobora kuba inyamaswa iteje akaga cyane. Niyo mpamvu abantu baba ahantu riboneka bagirwa inama yo kutahagera no kutarisatira. Babyumva? Ikintu gitangaje, nubwo risa n'inyamaswa iremereye kandi itabangutse, idubu rishobora kwiruka ku muvuduko mwinshi cyane mu gihe gito. Ibi bituma riba rimwe mu nyamaswa zo ku butaka zikomeye kandi zigomba kwitonderwa cyane. Ngayo nguko rero, urwo ni urutonde rw'inyamaswa 5 zikaze. Nk'uko tumaze kubibona, isi yacu ituwe n'inyamaswa zifite ubushobozi butandukanye kandi butangaje. Zimwe zifite imbaraga zidasanzwe, izindi zifite inzara n'amenyo biteye ubwoba, mu gihe izindi zikoresha ubuhanga n'ubwihisho kugira ngo zibashe guhiga no kwirwanaho. Reka nsoreze hano. Ubaye wifuza icyo twazagarukaho ubutaha, duhurire hasi mu bitekerezo. Nge nitwa Ngendeyimana Daniel. Iyi ni Bonakure.